Zaburi ya 40. Zaburi iyi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi ni iya Dawidi. Nategereje Uwiteka nihanganye, antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye, kandi ankura mu rwobo rwo kurimbura no mu byondo by'isayo. Ashyira ibirenge byanjye ku rutare, akomeza intambwe zanjye, kandi yashyize indirimbo nshya mu kanwa kanjye. Niyo shimwe ry'Imana yacu. Benshi bazabireba batinye, biringire Uwiteka. Hahirwa uwiringira Uwiteka kandi ntahindukirira abibone cyangwa biyobagiza gukurikiza ibinyoma. Uwiteka Mana yanjye, imirimo itangaza wakoze ni myinshi, kandi ibyo utekereza kutugirira nabyo ni byinshi. Ntihariho uwagereranywa nawe. Nashaka kubyatura no kubirondora, byaruta ubwinshi byo nshobora kubara. Ibitambo n'amaturo y'ifu ntubyishimira, amatwi yanjye urayazibuye. Ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha ntiwabishatse. Mperako ndavuga nti, dore ndaje. Mu muzingo w'igitabo niko byanditswe kuri njye. Mana yanjye, nishimira gukora ibyo ukunda. Ni koko amategeko yawe ari mu mutima wanjye. Namamaza ubutumwa bwiza bwo gukiranuka mu iteraniro ryinshi. Sinzabumbwa akanwa kanjye, Uwiteka urabizi. Ntabwo mpisha gukiranuka kwawe mu mutima wanjye. Mvuga umurava wawe n'agakiza kawe, n'imbabazi zawe n'ukuri kwawe simbihisha mu iteraniro ryinshi. Uwiteka, nawe ntunyime kugira neza kwawe. Imbabazi zawe n'ukuri kwawe bijye bindinda iteka. Kuko ibyago bitabarika bingose, ibyo nakiraniwe bingezeho, nkaba ntabasha kureba, biruta umusatsi wo ku mutwe wanjye ubwinshi, bituma umutima wanjye umvamo. Uwiteka, emera kunkiza. Uwiteka, tebuka untabare. Abashakira ubugingo bwanjye kuburimbura bakorwe n'isoni, bamware. Abishimira ibyago byanjye basubizwe inyuma, bagira igisuzuguriro. Abambwira bati barekwe kubw'isoni zabo. Abagushaka bose bakwishimire, bakunezererwe. Abakunda agakiza kanjye bajye bavuga bati, Uwiteka ahimbazwe. Icyakora njyeweho ndi umunyamubabaro n'umukene, ariko Uwiteka anyitaho. Ni wowe mutabazi wanjye n'umukiza wanjye. Mana yanjye ntutinde. Amen.